Kumurongo wa telefone turi kumwe n'umunyamakuru Ndahiro Valens Papine, umunyamakuru umenyereye ukora kuri BTN TV. Ndahiro, hari amakuru avuga ko wakubiswe ndetse ukakomeretswa n'umudaso. Ayo makuru yaba ari ukuri? Ayo makuru ni ukuri. Nari ndi mu kagari ka Niboye mu murenge wa Niboye mu karere ka Kicukiro, aho abaturage bari barimo gusenyerwa bivuga ko bubatse mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Abaturage rero baduhamagaye batubwira ko ikibazo kibirimo ari uko hari amafaranga ya ruswa batswe ntibayatange, bikabibamo intandaro zo gusenyerwa, cyane ko bagaragaza icyangombwa bavuga bahawe n'umujyi wa Kigali. Hariho urutonde rw'abaturage basabwaga kwisanira bitewe n'umuhanda wakozwe hakagira amazu yononekara. Bakavuga ko mu gusenyerwa kwabo batigeze banamenyeshwa abacuruzi ndetse n'abakodeshaga muri ayo mazu. Alo, ndakumva. Bakavuga ko bakabaye barenganurwa. Nagezeyo rero ndaparika nkuramo ibikoresho by'akazi ntangira gukora akazi kanjye. Naje gutungurwa no kubona umudaso aza nsumira, ntiyambajije hoteli afata amashusho nkande, nta kintu na kimwe, ahubwo ahise aza mfata niga. Hari n'undi mudaso mugenzi we. Yego. Uwo mudaso icyo yakoze, yahise ankubita ingumi ku munwa. Ndakomereka. Hahita haza abaturage babanyamururaho n'abandi badaso bari bari haruguru yabo. Ndavuga ibi bintu ntabwo bikwiye, kandi ibi bintu nubwo biba bikozwe n'umuntu ku giti cye ariko yambaye impuzankano y'akazi, yakagombye kubibazwa, kuko ibi ngibi ni ugusagarira umuntu uri aho ngaho, wakagombye kuwucunga umutekano w'ibirimo gukorwa. Ariko nanone ntabwo mpamya ko hari uwamuhaye briefing yo kujya kugira umuntu akubitere hariya. Ntabwo usibye no kuba yakubise nkanjye ndi mu kazi n'ubusanzwe nanjye, ariko no guhutaza n'undi muturage nkeka ko atari ibikorwa yakabaye akora mu nshingano aba yahawe, ibyo ntabwo birimo. Ari nayo mpamvu nsaba ko inzego zakagombye gukurikirana uwakoze ibikorwa nk'ibi ngibi binagayitse. Urwego rwa DASSO rufite ubuyobozi, ariko kandi ni n'urwego rucunga cyangwa se rugenzurwa n'akarere ruherereyemo. Waba witabaje wenda urwo rwego cyangwa se akarere ka Kicukiro? Navuganye n'umuyobozi w'akarere ka Kicukiro, Bwana Mutsinzi Antoine, umuyobozi nshingwabikorwa w'aka karere. Ambwira ko iki kibazo bagiye kukinjiramo bakagikurikirana. Waba hari amakosa yakoze kuri tere akaba yabiryozwa. Ubwo nicyo ndindiriye kugira ngo tube twabasha kurenganurwa, bajye babasha no kunoza imikoranire, kuko twese turi mu gihugu, turi gukorera igihugu kimwe. Hari ubwo wenda kuko gukubita no gukomeretsa n'icyajyanwa n'amategeko, ntabwo uteganya kuba watanga ikirego mu buryo busanzwe? Byanze bikunze inzego zirebwa n'iki kibazo zibirimo. Ni nayo mpamvu nyine bambwiye ko bagiye kubikurikirana, ubwabo bamuhane hatagize igikorwa, kandi nabwo ndiyambaza ubutabera. Ubusanzwe se inkuru wakurikiranagayo ibyo bikorwa bagukoreye byatumye ubasha gukomeza kuyikurikira, cyangwa ubwo n'akazi kawe kahise kazitirwa? Usibye kuba umwe muri abo badaso yari yantwariye mikoro karuvate nakoreshaga akazi, nyuma abandi badaso baje kuzimwaka baranazinsubiza nkomeza akazi mvugana n'abaturage, n'inkuru irakorwa. Ndakeka inkuru mukanya irabirimo irabinarangiye. Akenshi ibintu nk'ibyo bibaye ku munyamakuru arije wenda biba bishobora kumuca intege cyangwa se kumutera ubwoba mu kazi asanzwe akora. Wowe hari icyo wumva yenda byaguhungabanyijeho mu kazi kawe usanzwe ukora k'itangazamakuru? Ntabwo byampungabanya kubera ko izi ni risike zo mu kazi, nta cyambuza gukomeza gukora akazi, kuko ibi ngibi biba bikozwe n'umuntu ku giti cye, ntabwo ari urwego cyangwa se igihugu cyamutumye, ari nayo mpamvu agomba kubibazwa. Yaba ariko papi, ngira ngo ntabwo ari ubwa mbere, cyane cyane abanyamakuru bakora inkuru zigaragaza ibitagenda bikorwa n'inzego runaka, ngira ngo si ubwa mbere usagariwe mu kazi? Ntabwo ari ubwa mbere. Ariko umugani wabo ngo kwigisha ni uguhozaho, reka twizere ko ibi nk'uko byabaga mu myaka yashize siko birimo kugenda bigaragara muri iyi myaka, byagiye bibasha guhabwa umurongo, nubwo hakiri bake bakigaragara muri izo nzira zo guhutaza itangazamakuru kubw'inyungu zabo cyangwa se kubw'ibindi baba bitekereza uko butamenya. Ariko mpamya ko ubundi itangazamakuru n'inzego byuzuzanya kandi bigakorana neza. Aha ku ruhande rw'inzego zirengera itangazamakuru, ni iki wasaba yuko, kuko kenshi tubwirwa ko dufite inshingano ariko tukabwirwa ko dufite n'uburenganzira? Izi nzego urazisaba iki? Ndasaba RMC gukorana n'inzego bwite za leta ndetse n'iz'umutekano,
bakabigisha ibijyanye no kunoza imikoranire hagati yabo n'itangazamakuru.